Turabasuhuje kandi tubifurije ikaze, abakunzi ba Maboko Empire. Turabashimiye mwese mudukurikiye ku gachannel kacu kandi ari nako kanyu. Aka gachannel rero kacu kandi ari nako kanyu, agachannel ka Maboko Empire, twagashinze tubona ibi bintu bitazakunda, ariko aho bigeze biragenda biduha icyizere cy'uko bizakunda. Rero dushimiye buri muntu wese wakoze subscribe kuri aka gachannel kacu, dushimiye buri wese waduteye ingabo mu bitugu, dushimiye buri wese waduteye inkunga, yaba iy'ibitekerezo cyangwa se watubwiye ati "Courage", warebye ibiganiro twakoze, ndetse n'uwadushyigikiye mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Uyu munsi rero ahanini tuje gushimira mwese mwadufashije gukura, tukaba tugeze ku basubscribers 790 bafunze neza nko mu nzani. Rero uyu munsi turagira ngo tubasabe n'ubundi, nk'uko mwadufashije rwose, wowe ureba ibyo dukora ukabireba cyane, ejo ukongera ukagaruka, ariko ukaba utaragira umutima wo gukanda subscribe, noneho reka nkwinginge kugira ngo aya mafaranga tuyarye neza. Reka twese tuze dushyigikirane, ukande subscribe kuri Maboko Empire, usharinga aka kavideo kugira ngo kagere ku bantu benshi, kandi ushyireho comment yawe kugira ngo utwereke ibyo dushobora gukosora muri video z'ubutaha. Rero iyi video nyikoze mbere na mbere kugira ngo nshimire abantu mwese mwanteye ingabo mu bitugu, abantu mwese mwakunze ibyo dukora, n'abantu mukomeje kudushyigikira kuri Maboko Empire. Aka gachannel kacu karacyari gato, ariko gashobora kuba kanini mubishatse cyangwa se mukabigiramo uruhare. Reka rero twese dufatanyirize hamwe. Wowe wakanze subscribe, ndagushimiye. Ubu icyo ushobora gukora ni ugusharinga ibi biganiro kugira ngo bigere ku bantu benshi, ariko nawe utarayikora, reba munsi hari ahanditse subscribe, uyikore, ufungure notification kugira ngo ujye ubona video zacu buri uko tuzishyizeho. Hanyuma rero n'abandi mwese murebye iyi video bwa mbere, muje kuri Maboko y'Empire bwa mbere, nyamuneka ntugende udakoze subscribe. Hano dutambutsaho amakuru y'imyidagaduro, ubuzima busanzwe, ubuvugizi, ndetse n'ibindi biganiro by'ubuhamya bw'abantu, uko bagiye biteza imbere cyangwa se uko bagenda babaho mu buzima bwa buri munsi muri uru rugamba twese turimo rw'iterambere, rwo kwibeshaho. Rero ni umwanya mwiza wo kubashimira mwese mwadushyigikiye mukadutera ingabo mu bitugu. Hanyuma uyu munsi igihari cyo kubabwira ni kimwe, ni uko aho tugeze ari heza, biratanga icyizere. Channel iri kuzamuka, abasubscribers baraza, ndetse n'amasaha aragenda azamuka. So icyo narinje kubasaba uyu munsi ni uko mwakomeza kudushyigikira, mugasharinga ibiganiro byacu kugira ngo bigere ku bantu benshi. Ntabwo rero twagenda tutababwiye ko ibyo mudukorera cyangwa se ibyo mudufasha, gusharinga ibiganiro byacu ndetse no kudukurikira no kureba ibyo dukora, biri kutwereka ko hari icyizere cy'uko ejo cyangwa ejo bundi ibintu bishobora kugenda neza. Rero iyi video reka tuyisharinge igere ku bantu benshi kugira ngo buri wese avuge ati "Aka gachannel tukazamura." Dufatanye rero tuzamura agachannel kacu, ni agachannel kanyu. Nitugirirwa umugisha tukaba monetize, tukagira icyo tubona, natwe tuzagivinga back kuri community. Nitugira icyo tubona, natwe tuzatangira gufasha abantu hirya no hino badafite ubushobozi. So natwe bizadufasha gutera imbere, ariko nanone n'abandi bantu bazabigiriramo umugisha. Icyo twebwe dushobora gukora nonaha, wowe ukoze subscribe uri muri Amerika, wowe ukoze subscribe uri muri Canada, wowe ukoze subscribe uri mu Buhinde, uri mu bihugu bya Aziya, uri muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu, uri muri Angola, uri muri Tanzania, Congo, Kenya, Uganda, Burundi, aho ukoreye subscribe, wenda ibyo dukora cyangwa se ibyo tuzasubiza muri communauté, muri sosiyete, bishobora kutazakugeraho, ariko bikagera ku muvandimwe wawe, bikagera ku Munyarwanda mugenzi wawe, bikagera ku Murundi mugenzi wawe, cyangwa se Umugande, cyangwa se undi uwo ari we wese wumva ururimi rw'Ikinyarwanda. So icyo tubasaba ni ukudukurikira kandi mukadushyigikira, mugasharinga ibiganiro byacu bikagera ku bantu benshi. Turabashimiye, video zacu ni akagaruka. Uyu munsi tugiye gutangirana n'imbaraga nshya, ibintu byose ni bishya. Agachannel kacu tugiye kugateza imbere, ariko ahanini twibanda cyane cyane ku myidagaduro, ibiganiro by'ubuzima, utubizinesi duto umuntu ashobora gukora mu gishoro gito ashobora kuba afite. Turabashimiye rero, Maboko y'Empire. Ubu ngubu turakataje, reka twuzuze abasubscribers 1000 mu gihe gito gishoboka. Reka nizere ko mugiye kubinkorera kandi dufatanije. Ndabashimiye cyane, ciao.